Tujye kwihuta rero tujyeho gatoya mu gihugu cya Serbia. Reka tubanze tujye turebe n'iki Perezida wa Serbia nanone atangaje kandi gikomeye cyane ukeneye kumva, noneho ukagitiza ukatega amatwi ukumva ukuntu ibyo bintu biba bimeze. Uyu ni Alexander Vučić, uyu nguyu ni Perezida wa Serbia. Ubwo yageragezaga kugira ibyo aganira ndetse agerageza kubimenyesha abantu. Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri RwandapaparazziTV ni Vere Frank nk'uko bisanzwe hikaze kuri mwese aba tugiye kubana namwe muri aya makuru. Nizere ko mwese mwamaze kudukubita subscribe mukaba ariyo mpamvu muba muri kuri Paparazzi. Nanjye ndabishimira cyane ko duhorana, ni mwebwe bavandimwe. Kenshi mpora mbabwira ko ari mwe duhorana mu makuru. Kenshi ntabwo njya nkunda kubona abantu batari babandi duhorana, akenshi ni abangaba duhorana mu makuru. Babandi bamaze gukanda subscribe batajya bahindukira ngo barebe hirya bahora kuri Paparazzi. Imana ibahe umugisha guys, kuko ndabizi muri benshi. Tujye kwihuta rero tujyeho gatoya mu gihugu cya Serbia. Reka tubanze tujye turebe n'iki Perezida wa Serbia nanone atangaje kandi gikomeye cyane ukeneye kumva, noneho ukagitiza ukatega amatwi ukumva ukuntu ibyo bintu biba bimeze. Uyu ni Alexander Vučić, uyu nguyu ni Perezida wa Serbia. Ubwo yageragezaga kugira ibyo aganira ndetse agerageza kubimenyesha abantu ibyo Amerika ndetse n'i Burayi bakomeje kumwataka mu buryo budasanzwe. Uyu mugabo ntabwo ajya bashiriramo indi, ntabwo ajya bashiriramo imiyaga. Kenshi cyane ibyo baba bamubwiye nawe arahindukira akaza akabibwira abashuti be, ndetse bamara kubibabwira icyari ibanga kikaba kigiye hanze. Alexandra ajya gutangira kuganiriza aba bantu ababwira ibintu biri kumubaho muri iyi minsi. Yagize ati, nyamara bantu banjye mwese turi kumwe hano, ndashaka kubabwira yuko byanze bikunze muri uyu mwaka cyangwa mwukurikira hano byanze bikunze Uburayi bushobora kuvukamo intambara ya gatatu y'isi. Ati, impamvu mvuga ibingibi mbifitiye gihamya kandi mfite n'uburyo njyewe ngenda mbireba n'ukuntu nkurikirana ibi bintu bya Ukraine n'Uburusiya. Mu kureba kwanjye ndabona neza byanze bikunze ibintu bishobora kuza kubyara intambara y'isi kandi hereye muri Ukraine. Nibwo yavugaga ati, sinibaza ukuntu ibihugu by'u Burayi, European Union, Otan na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagomba guhora bohereza intumwa zabo muri kino gihugu ngo baje gutereta Alexandre, ngo noneho ngo agerageze agira ibyo bamutegeka gukora, noneho ubundi arike gukorana n'Umurusiya. Alexandre byose uko abyumva arabibika, ndetse nibyo nabo baba bamutumyeho nabo akababona akabihorera, ndetse akabihorera bitewe n'uko ngo nta mwanya bafite wo kumva amateshwa aganya y'abano bantu. Icyo yavuze cy'ingenzi cyane, yavuze yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Otan bakomeje kumubwira ngo naze muri Otan, noneho ubundi ngarekane n'Umurusiya, ubundi ngo barabizi neza yuko ashobora kuzahita bamuha n'amafaranga akava mu bukene, kuko n'ubundi iki gihugu cya Serbia ni igihugu gikennye bitewe n'intambara zagiye zibamo cyane, nizo zatumye hafi ya bose bamwe bibahira abandi bahita babura ubushobozi ubwo ari bwo bwose. Ibi ngibi rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibwira Serbia yuko iramutse yemeye kuba yagendana neza n'abakozi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika, noneho bakabasha bagahura, ngo barabizeza yuko byanze bikunze Serbia ubukene irimo ndetse n'ibindi bikorwa igenda ikora bishobora kwaguka, kuko bo ngo bafite ubushobozi bushobora kumufasha, noneho ubundi akaba yava ahari akajya ku rundi rwego. Leta Zunze Ubumwe za Amerika noneho rwose nawe afata ibyo bagenda bamubwira, abibwira Perezida Alexandre Vučić. Uyu nguyu yari sekiriteri, uyu mukobwa ni sekiriteri wa Perezida Alexandre. Mbere y'uko bamugeraho n'ubundi bari babanje kubwira uyu sekiriteri we ibyo bamushakira, ndetse kugira ngo abemerere
noneho bagene ngo bajye kuganira nawe ubwa nyuma nibabona akomeje kwikomeza ngo adashaka kuba yashobora kureba ubundi buryo yashobora kuba bashobora guhuriramo ngo bazahita bazibukira ubundi ngo Serbia itegereze ibizayubaho mu gihe kitari cyakure ntabwo bigeze bagerageza kuvuga ngo Amerika izakora ibi n'ibi n'ibi ahubwo yiragira iti kwebwe aho tuba turi hose tuba turi kurinda umutekano w'isi tugira ngo abantu bo gukomeza kugenda bamwe abantu bo gukomeza kugenda bigaragara yuko byanze bikunze badatekanye nibwo Alexandre yavugaga abwira intumwa za Otani arimo kubabwira ati ese kubera iki mukunda kubera iki mumpatiriza cyane kuza muri Otani ndetse na European Union mubishakira iki nibwo bahise bamubwira yuko bo bifuza yuko umugabo witwa Putin atakomeza kubagira nk'inshuti zabo kandi babizi neza ko ari umwicanyi arimo arasenya Ukraine ati biriya ni nko kumutiza umurindi kugira ngo akomeze akora ibintu nka biriya byose arimo arakora mu gihugu cya Ukraine yakomeje avuga ati ngende rwose ndababwiza ukuri amwese abari muri cabinet ya Serbia mube maso kuko byanze bikunze nimutaba maso Serbia muraza kubona mubone ifite abantu benshi baba baragiye mu gisirikare kandi rimwe na rimwe mutanabizi niyo bari ariko baragiye mu gisirikare ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva neze aho ibintu bigeze Perezida Alexandre yaje gusoza asaba abaturage ba Serbia gukomera ndetse no kwihangana cyane cyane yahumurije abari ku mupaka wa Serbia ndetse na Kosovo ababwira ati nimuhumure hari umunsi buzajya gucya gutya ibi byose mutakiri kubibona Alexandre yavuze ko we adashobora gutandukana n'umurusiya kabone abanyamerika bakomeza kumusaba ariko mu by'ukuri ngo ntabwo yiteguye guhita areka gukorana na Vladimir Putin uyi n'inshuro ya gatatu uyu mugabo bamwikubita barimo bamubwira yuko yaza muri Otan cyangwa akaza muri European Union ariko byose yarabyanze kuko ni inshuti na Vladimir Putin reka tugaruke mu kanya witeka komeza guhezagire ari abanya Ukraine barimo bararwana mbabone batsinda niba ari abarusiya nabo bari kurwana aho gukomeza baseta ibirenge aho ngaho ntabyo mashaka kumva niba batsinze kandi niba n'imirwano irangire ariko kandi uyu mugabo rwose arimo arerekana imbaraga nyinshi zidasanzwe abanya Ukraine nabo yabateye ubwoba kugeza ubwo bamwita Goliyati cyangwa Shetani urebye iyi nkuru nyivuga wagira ngo ni amakabya nkuru ariko murabizi ko twebwe ntabwo tujya tugira amakabya nkuru mu makuru ni ikinyamakuru The Reasons ukurikije ukuntu cyandikaga iyi nkuru kivuga kuri uyu musirikare witwa Rosiane ukomeje kwigaragaza cyane muri bino bice bya Severodonetsk Luhansk ndetse na Zolate arimo arabakubita rwose atanzitse harimo ikinyamakuru Moscow cyo cyanditse kiri kuvuga ngo ahubwo uyu mugabo bazamujyane mu bice bya Robizine ngo cyangwa se bamujyane ahandi nka za Kiev cyangwa za Bakhmut ngo byanze bikunze ntibizamufata umwanya wo kuba yafata nk'iyi Robizine cyangwa Kiev ibi byose nibyo ibinyamakuru bimwe byakomeje kugenda byandika bitewe n'ukuntu baha amahirwe ijana ku ijana uyu musirikare witwa Rosian uyu mugabo hari abantu bamwe nabonye barimo bamumbaza mu bitekerezo bambaza ngo se uyu mugabo ni gatiki ese ubundi uyu mugabo afite irihe peti ni kapiteni utazigera wibeshya ngo ni majoro cyangwa ni brigade general afite ipeti rya kapiteni ariko bitewe n'ukuntu ari umurwanyi ari guhabwa amahirwe menshi cyane yuko umugabo witwa Vladimir Putin namara kumukubita imboni neza akamenya ibigwi bye n'ukuntu ari kurwana ashobora guhita mukubita ipeti riremereye cyane ni ibintu birimo byandikwa n'ibinyamakuru bitandukanye nka Global bagenda bamusubiraho kandi abaturage bo mu gihugu cy'Uburusiya cyane cyane abatuye Moscow uyu mugabo batangiye kumumenya kuko usanga bamwe bambaye n'imipira imwiyanditseho
bavuga yuko bamwe n'abana babo barakoresheje imyenda yanditseho Rosiane Captain bivuga yuko arimo arandika izina rimwe birenze ukwemera. Reka twihute tujye mu yandi makuru. Gusa Rosiane ashobora gutuma wari ubabaye ashobora kuryama none agasinzira ari umurusiya, niko bimeze. Kandi ubwo nyine abanya Ukraine namwe nimushiremo intege mugaragaze uko muhagaze mu kibuga cy'imirwano, Uwiteka abahezagere. Ibi nubwo bije mbere gato ayi inkuru yari yabanje gusohoka bavayo bayinyomoza bavuga ko atari yo. Ibi ngibi bibaye ari ukuri, wakwibaza uti noneho Vladimir Putin hano yaba ari mu gukora igihombo cyangwa yaba ari mu kunguka? Ibi byose ni bimwe mu bigenda byibazwa n'abari gukurikirana ibi bintu byo mu Burusiya ndetse na Ukraine. Ngayo nguko rero nuko nguko bimeze nyuma yuko abakozi nabo bemerewe kubongera gahimbaza muski, nabo bavuze ati turaza gukora ndi dushaka dukuke uruhara abafite umusatsi bariyemeza ko byanze bikunze bagomba gukora kandi bagakora badasimburanwa, hagira ubasimbura ubwo nawe akiyemeza kwiyokipa mpaka akora akazi nta bintu by'imikino kuzana imikino mu kazi. Icyo ni sakirire go aho ngaho mu gihugu cy'u Burusiya. Gusa Vladimir Putin nawe ubwo yarari ejo ubwo yarari mu ubwo yari yagiye muri Belgorode gusura hamwe mu hantu aho ingabo z'abanya Ukraine zarashe, ubundi yahagurutse agiye muri Luhansk ndetse na Donetsk. Ageze mu nzira ati reka utanyambutse umupaka reka umutima wanjye umbwiye ko nta mutekano hari, ubwoba bwinshi butuma atajyayo. Nanone hano yari yabihavugiye ubwo yageraga no gusura uruganda rukora imbunda ntoya hano muri uyu mujyi wa Belgorode. Burya naho hakorerwa imbunda ntoya ndetse n'amasasu, aho ni hafi cyane na Ukraine. Nabwo yarahageze arababwira ati byanze bikunze n'abakozi bakora muri runo ruganda mugerageze mwongera amasaha mukoreramo kugira ngo mujye mubasha kudepana izi ngabo zacu mu gihe bari gushaka amasasu cyangwa bashaka imbunda, mugerageze muzibahe ku bwinshi kugira ngo babashe bagire gute babibonere ku gihe. Ndetse nanone ashimira abantu bo bangaho muri Belgorode kubera ko ngo batigeze babasha guhunga ngo bave muri icyo gice ngo babe bahunga cyangwa ngo bagire ubwoba bw'ibitero bya Ukraine. Arababwira ati nimukagire ubwoba, yewe ndahari kandi nzahora mbacungira umutekano niba mwarantoye ngo mbayobore. Ngomba no kubarindira ibyanyu nkanabarindira n'umutekano. Uwo ni Vladimir Putin ubwo yari ari muri Belgorode. Bimwe mu byo tutababwiye muri iriya nkuru yindi ariko bimwe bibaye ngombwa ko tubisubiraho kuko yageze no kuri runo ruganda rukora imbunda nyuma yuko yari avuyeyo akaza no gukomereza ku zindi nganda ziri Moscow no mu zindi ntara zo mu Burusiya, akagenda atanga oda ati nimukore vuba vuba ibikoresho bya gisirikare. Mu yandi magambo nawe nyine ubwo urabyumva imbunda ze nazo ziba zamaze kugabanuka ndetse n'ibikompora. Ntabwo ibingibi biri kuberega ku bazungu gusa, njya numva abamwe bakomeza bavuga ngo abazungu nabo ibirwanisho byabo bimaze kubashiraho ngo bimaze kugira gute. Ntabwo biba bishira kuri bo gusa, ndetse n'u Burusiya nabo biragabanuka kandi nabo rwose bakongera bagashiramo inote. Ntabwo hariya baba bari kurasa amabuye, baba bari kurasa amasasu ndetse n'ibikompora byinshi. Kugeza ubu ngubu uwibwira yuko bo nta gihombo bari gukora nk'uko bamwe babafana bo batajya bakunda no kwemera yuko bo hari igihombo baba bari gukora, kenshi cyane muba muri kwibeshya kuko ntabwo barasa amatopito cyangwa ngo barase amabuye. Ni ibisasu, ni ibibombe, ni amakompora, nibyo baba bari kurasa. Mujye mugerageza mugenekereze mumere nkanjye utagira uruhande mbaho, ni nk'uko namwe muba mukwiye kuba ariko mumeze, mukibuka yuko hari abatari kurasa amatopito gusa cyangwa amabuye, bararasa amasasu. Rero nta gitangaza kiba kirimo kumva yuko amakompora cyangwa ibikoresho bya gisirikare byagabanutse kuri buri ruhande. Hariya iriya ntambara ntuzayite ntoya, iyi ntambara ni nini kandi iranakomeye kuko
niba kugeza ubu intambara ikakaye cyane ishobora kuba iri mu ntara ebyiri Luhansk ndetse na Donetsk ikaba igiye kuhakubita hafi amezi abiri ariho irimo rwose ubona ntawe nta ufata ahantu hanini cyangwa ngo niba ari Ukraine yirukana umurusiya nawe atabasha kwirukana ingabo za Ukraine muri ibi bice ni ukuvuga ko intambara ikomeye ku mpande zombi reka dukomereze mu yandi makuru hanyuma turebe nanone ibivuri kuvugwa no mu zindi no mu bindi bice bitandukanye jyewe ndahari gatanu kuri gatanu ntiwibeshye ngo ujye kure cyangwa ngo ugushake nkubure